Red Blue JD. Kataruna Enrique wakoze ibitarakorwa na benshi ku isi yitabiriye irushanwa ry'ubwiza ryo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika rizwi ku izina rya Miss Nevada USA. Kumubona muri aya marushanwa byatunguye abantu benshi dore ko nta n'amahirwe yanahabwaga yo kuba yakwigukana iri kamba kuko yari umuhungu yihinduje igitsina aba umukobwa. Urukiko rw'ikirenga muri British Columbia muri Canada rwakatiye umugabo muri iki gihugu igifungo cy'amezi 6 kubera gushyira hanze amakuru avuga ko umwana we ari gufata imiti izamufasha kwigira umuhungu no kumwita umukobwa. Uyu mugabo ngashyize hanze amakuru ko umukobwa w'imyaka 14 wahisemo kwihinduza umuhungu ari gufata imiti izamufasha kutagira mu gihe cy'ubwangavu ndetse n'indi mufasha kuba yagira imisemburo ya gihungu. Umunyarwanda wahoze ari umusore witwaga Lionel kuri ubu barizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yahisemo kwihindura umukobwa ndetse ahindura n'amazina yiyita Lilitroni. Lilitroni akunze kwifashisha ku mbuga nkoranyambaga asangiza abamukurikira amashusho n'amafoto bitandukanye byo gushotora abagabo cyane ko utamenya ko yahoze ari umuhungu kubera imiterere ye. Afite ikibuno giteye nk'icy'abakobwa, afite amabere ndetse yishyizeho imisatsi imeze nk'iy'abakobwa, inzara ziba zisize nk'iz'abakobwa, anitwara nkabo neza neza. Mbese udasanzwe muzi ntabwo wahirahira utekereza ko yigeze kuba umuhungu. Mu kiganiro gitangazamakuru cyandikira kuri murandasi mu Rwanda cyagiranye n'uwahoze ari inshuti ya Lilitroni, yasobanuye ko nyuma yo kwihindura umukobwa inshuti ze nyinshi yazikumiriye cyangwa se yarazibrotse ku mbuga nkoranyambaga kubera ko yabangamirwaga n'uko zabonaga amashusho ye asangiza abamukurikira harimo nayo aba ari gukora imibonano mpuzabitsina. Biratangaje. Ese byagenze gute ngo aba bose bihindura igitsina bavukanye bagira ikindi? Ese ubundi mu buryo bwa gihanga bikorwa bite ngo wari umuhungu ahinduka umukobwa cyangwa wari umukobwa ahinduka umuhungu? Nitwa Emmanuel Ahishakiye, ni kuri Red Blue JD kuri Twitter, Instagram, TikTok ndetse na Facebook, niho twitwa Red Blue JD. Mbahaye ikaze mwese. Ibintu byo guhindura igitsina bimaze kumenyerwa cyane mu bihugu byateye imbere ko umuntu abasha kwihinduza igitsina bigakunda. Umuhungu akaba yakwihinduza umukobwa cyangwa se umukobwa akaba yakwihinduza umuhungu, aho binyuramo kwibagisha bakamuhindura undi muntu mushya, plastic surgery. Aba bantu bihinduje ibitsina bazwi ku izina rya transgender. Umuhungu wihinduje igitsina bamwita transwoman, naho umukobwa wihinduje umuhungu witwa transmale. Kataruna Enrique waciye agahigo nawe abarezwe mu ba transwoman, we yahoze ari umuhungu nyuma za kwegera abaganga bamugira umukobwa. Kataruna Enrique wakoze ibitarakorwa na benshi yitabiriye irushanwa ry'ubwiza ryo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika rizwi ku izina rya Miss Nevada USA. Kumubona muri aya marushanwa byatunguye abantu benshi dore ko nta n'amahirwe yahabwaga yo kuba yakwigukana iri kamba kuko yari umuhungu yihinduza igitsina aba umukobwa. Ibi uko byari byitezwe siko byabaye kuko byarangiye Kataruna Enrique wahoze ari umuhungu arushije abandi bakobwa 21 bari bahanganye muri iri rushanwa maze yigukana ikamba rya Miss Nevada USA 2021 cyangwa se 2021. Ubutumwa yanyujije ku rukuta rwa Instagram yashimye abantu kuba bamufashije agira ati: "Ndashimira bose bakigikiye guhera ku munsi wa mbere. Umuryango mbamo wabihinduje igitsina, ndabashimiye ko mwambaye hafi mbahoza ku mutima. Intsinzi yanjye ni yacu twese twanditse amateka." Yakomeje agira ati: "Mukomeze kuryoherwa n'ukwezi kwacu." Pride Marv. Ibi yabishyize mu ibara ry'umukororombya werekana abantu bari mu muryango wa LGBTQ ugizwe n'abihinduje igitsina ndetse n'abatinganye, ndetse anasoza bifuriza ukwezi kwiza kwabagenewe dore ko mu kwezi kwa gatandatu kwahariwe abantu nkawe. Enrique ubaye umuhungu wihinduye akaba umukobwa wa mbere utsindiye ikamba rya Nyampinga yarateganyijwe kwitabira amarushanwa yo kwambika ikamba rya Nyampinga rya Leta Zunze Ubumwe za Amerika Miss USA yarateganyijwe kuba mu Gushyingo uyu mwaka. Hari ku cyumweru ubwo uyu muhungu wihinduje igitsina w'imyaka 27 yahize abandi bari bahatanye 21 muri aya marushanwa y'ubwiza yitwa Miss Nevada USA, akaba ari ubaye wa mbere mu mateka y'aya marushanwa wihinduje igitsina uryegukanye. Si byo gusa, ahubwo n'urukiko rw'ikirenga muri British Columbia muri Canada rwakatiye umugabo muri iki gihugu igifungo cy'amezi 6 kubera gushyira hanze amakuru avuga ko umwana we ari gufata imiti izamufasha kwigira umuhungu no kumwita umukobwa. Uyu mugabo ngo yashyize hanze amakuru ko umukobwa w'imyaka 14 wahisemo kwihinduza umuhungu ari gufata imiti izamufasha kutagira mu gihe cy'ubwangavu
ndetse n'indi zamufasha kuba yagira imisemburo ya gihungu. Uretse kuba yarashyize hanze amakuru ajyanye n'ubuzima bwite bw'umwana we, uyu mugabo ngo yagiretseho no kuzajya amuhamagara cyangwa akamuvugaho akoresheje insimburazina ya shi cyangwa ha, mu busanzwe ikoreshwa mu gihe uri kuvuga aba ari umukobwa. Umucamanza Michael Tamen yavuze ko uyu mugabo ahamwa n'icyaha cyo kwinjira mu buzima bwite bw'umwana no kubushyira hanze, kuko yasakaje inyandiko zigaragaza imiti yagombaga gufata ziriho n'amazina ye n'abaganga bamukurikiranaga. Uyu mugabo kandi yashinjwe gukomeza kwita uyu mwana we umukobwa mu gihe we yifuza kwitwa umuhungu. Imiryango irengera uburenganzira bwa muntu muri Canada imaze iminsi ishyira igitutu leta y'iki gihugu isaba ko abana bahisemo kwihinduza igitsina barindwa ihohoterwa iryo ryo ryose bashobora gukorerwa biturutse mu kutakirwa n'imiryango yabo. Ibi bigenda bite? Byahoze bimenyerewe ko buri muntu wese avuka akivuka akavuka akarinda agera ashaje abarezwa muri kimwe mu bitsina bibiri birimo icy'abagore n'icy'abagabo, ndetse hamwe na hamwe hakavugwa abo bita ibinyabibiri. Ibinyabibiri ni abantu bavuka bafite ibitsina bibiri, ni ukuvuga nyine bafite icyarimwe igitsina gore n'igitsina gabo, ariko akenshi nabo usanga kimwe cyararyamewe n'ikindi. Kuri ubu bitsina abantu babarizwaho bishobora guhinduka uko imyaka yabo y'ubukure yigira imbere. Ibi byatumye ibitsina cyangwa se gender abantu babarizwamo biva kuri bibiri cyangwa bitatu birenga 15. Kuri ubu umuntu ashobora kuvuka ari umukobwa ndetse anafite igitsina gore, gusa uko agenda akura akarushaho kwiyumvamo kuba ari umugabo cyangwa se kimwe mu bindi bitsina genders byinshi biriho birenga 15. Icyo gihe biba bishobora kurangira ahinduye igitsina, bityo akaba yahitamo ikindi kijyanye n'uko yiyumva. Urutonde rw'ibitsina biriho kuri ubu ndetse binaguye ko byabonerwa inyito mu Kinyarwanda birimo agenda, androgyne, bigender, Birch, cisgender, gender expansive, gender fluid, gender outlaw, gender queer, masculine of center, non-binary, omnigender, polygender and pangender, transgender, trans ndetse na two-spirituality. Ibi bitsina byose biza byiyongera kuri bibiri bisanzwe bimenyerewe gabo male na gore female. Ibi nubwo bitamenyerewe cyane muri sosiyete nyarwanda. Ni naha mu Rwanda abiyumva cyangwa bibara mu bitsina bitandukanye n'ibyo bavutse babarizwamo bari kwiyongera cyane uko bukeye n'uko bwije, nubwo bigoye cyane kubibona kubera ko ukuntu be nabo babarizwa mu bitsina bitandukanye n'ibyo bavutse babarizwamo akenshi usanga babaho bihishira. Hagati ariko mu mahanga ho hamaze kugaragara abanyarwanda batari bake bari mu cyiciro cyabo twavuze haruguru. Abo harimo uwahoze ari umusore witwa Gariyonere kuri ubu ubarizwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yahisemo kwihindura umukobwa ndetse ahindura amazina yiyita Lilitron. Lilitron akunze kwifashisha ku mbuga nkoranyambaga asangiza abamukurikira amashusho n'amafoto bitandukanye byo gushotora abagabo, cyane ko utamenya ko yahoze ari umuhungu kubera imiterere ye. Afite ikibuno giteye nk'icy'abakobwa, afite amabere ndetse yishyizeho imisatsi imeze nk'iy'abakobwa, inzara ziba zisize nk'iz'abakobwa, anitwara nk'abo neza neza. Mbese udasanzwe umuzi ntabwo wahirahira utekereza ko yigeze kuba umuhungu. Mu kiganiro cy'ikinyamakuru cyandikira mu Rwanda Igihe yagiranye n'uwahoze ari inshuti ya Lilitron, yasobanuye ko nyuma yo kwihindura umukobwa inshuti ze nyinshi yazikumiriye cyangwa se yaziborotse ku mbuga nkoranyambaga nyine bajya bamukurikiraho, kubera ko yabangamirwaga n'uko zabona amashusho ye asangiza abamukurikira harimo nayo abari gukora imibonano mpuzabitsina. Yanayobotse inzira yo gushakira amaramoko ku mbuga zicuruza amashusho y'urukozasoni zimwe na Shadibu mu minsi ishize aherutse gutangaza ko yatangiye gukoresha ubucuruzi, nubwo ataratangira gushyira amashusho ari mu bikorwa by'urukozasoni nka benshi bazikoresha. Abazi Lilitron bavuga ko yihinduje umukobwa muri 2019, kuri ubu utuye mu mujyi wa Dallas muri Leta ya Texas. Lilitron mu bihe bya transition. Ibihe bya transition biba bimeze bite? Ukurikiranye neza Lilitron ku mbuga nkoranyambaga yifata nk'uri mu kitwa transition. Transition itangira ku mitekerereze yo kwihinduza igitsina, hakabaho guhinduka umukobwa cyangwa se umuhungu ku mutima, nyine utaragana abaganga ngo babe batangira kubigukorera, ahubwo ugatangira kubitekereza ndetse no kugira ibyiyumviro byo kwihinduza ku mubiri. Iyo umaze kugira imitekerereze nibwo ugana abaganga, kuko aba yiyumvamo ko igitsina cye abarizwamo gitandukanye cyane n'icyo we yavukanye, agafata umwanzuro wo gutangira urugendo
bwo kwihinduza igitsina ku buryo abarezwa mu cyo yishimira kandi yumva kimunyuze. Transition ishobora gufata amezi cyangwa umwaka. Urebye nk'amafoto ya Return ya kera uhita ubona ko atandukanye cyane n'ubu kubera ko kera gitangira urugendo yarafite amabere mato, ikibuno gito, ariko byose hifashishijwe uburyo bwa feminizing hormone therapy bwo guhindura imisemburo yarasanganywe ya gisore. Ubona ko harimo itandukaniro bitewe n'uko igihe cyagiye cyicuma. Inzobere zo mu rugaga rwitwa Mayo Clinic rw'ibitaro bya kaminuza zo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika zigaragaza ko ubu buryo bukorwa hagamijwe guhindura imisemburo umuntu abasanganywe yetewe n'impinduka zo mu gihe cy'ubugimbi, bwifashishwa umuntu ashaka kugira imisemburo y'igitsina gore. Feminizing hormone therapy yifashishwa mu guhindura ijwi rya kigabo rigahinduka ijwi ryoroshye ku buryo bwa kigore, koroshya umubiri ukarushaho kuba nk'uwa kigore, kugabanya impwempwe kugeza zikendereye burundu n'ibindi biranga abagabo bigahinduka. Muri ubu buryo umuntu ahabwa imiti yo guhagarika imisemburo ya kigabo izwi nka hormone testosterone, agahabwa indi ya kigore izwi nka hormone estrogene mu kugabanya gukomeza kwiyubaka kw'imisemburo ya kigabo no gukomeza gukuza cyane iya kigore. Impinduka zatewe nabyo zishobora kumara igihe gito cyangwa se igihe kirekire. Feminizing hormone therapy ishobora gukorwa yonyine cyangwa igafatanywa no kwihinduza burundu uwari umugabo akikuzaho igitsina cya kigabo hifashishijwe uburyo bwitwa feminizing surgery. Feminizing surgery bwo ni uburyo umugabo akoresha ashaka guhuza neza uko agaragara, ni kuvuga nyine uko agaragara inyuma, wenda nyine nko gukuza amabere, ikibuno ndetse n'ibindi n'imiterere y'igitsina cye sexy. Aha haba harimo top surgery yifashisha hongerwa ingano y'amabere ndetse na bottom surgery ikorwa hakurwaho ibiranga igitsina gabo byose, gushahurwa umuntu agahangirwa igitsina cy'abagore ku mubiri we. Gukora ibi bishobora guhenda cyane ndetse bigira ingaruka n'ibibazo bikomeye kuko bisaba abaganga guhoza ijisho ku muntu wabikoze, ndetse mbere yo kubagwa umuntu asabwa kubanza kugana abaganga bashinzwe gukurikirana abafite ibibazo by'imitekerereze. Umuganga nk'umwe mu basanzwe bakora ibi bikorwa iyo agiye kubikora abanza kwereka uwo agiye kubikorera ibyiza n'ibibi we akihitiramo. Amwe mu magambo akunze kwifashishwa hashingiwe ku buryo abantu biyumva bagendeye ku gitsina. Bijya bigorana cyane mu Rwanda gutandukanya igitsina gender ndetse n'igitsina gisanzwe umuntu yifashisha akora ibikorwa birimo imibonano mpuzabitsina ndetse n'ibindi. Gusa nyuma yo gukora ubucukumbuzi twahisemo kubashakira ubusobanuro bw'igitsina gender butandukanye twagaragaje muri iki kiganiro twifashishije imbuga zitandukanye, kubera ko ikinyarwanda kenshi usanga gikennye ku magambo amwe yiganjemo agenda ahinduka bitewe n'ibiharimo n'ubusobanuro bizwi nka genders. Ntabwo tuza kwizimba mu magambo, turagenda tuzandika mu cyongereza gusa: agenda, neutral gender, nul gender, genderless cyangwa se neutrals. Ibi byose ni amagambo amwe. Umuntu wiyumva nka agenda yifata nk'utagira uruhare rushingiye ku gitsina gender habe na rumwe abarizwamo. Androgyne, ufite gender ya androgyne usanga yiyumva nk'umugabo cyangwa umugore icyarimwe, cyangwa se yiyumva nk'umugabo cyangwa se umugore mo kimwe. Usanga abari muri iki cyiciro kumenya neza uruhande rwabo bigoye. Ashobora kuba ari igitsina gabo akiyumva nk'umugore, cyangwa se ari igitsina gore akiyumva nk'umugabo, hakaba nubwo biba bivanze. By gender abari umuntu ufite genders ebyiri. Abantu bameze gutya bagaragaza imico y'abagabo n'iy'abagore. Birch, abagore n'abakobwa by'umwihariko baryamana bahuje igitsina. Lesbians, bakoresha iri jambo mu buryo bwo gusobanura imyitwarire y'ubugabo. Ni abakobwa cyangwa se abagore baryamana bahuje igitsina ariko rigahabwa umwe muri bo ufite imyitwarire ya kigabo. Transgender, iri jambo rikubiyemo abantu bose bagiye bahura n'imbogamizi ndetse no kubarizwa cyane mu bafite igitsina bavukanye gitandukanye n'uko bateye ku mubiri ndetse n'imyitwarire. Nubwo abantu benshi batekereza ku bagabo cyangwa se abagore iyo bumvise iri jambo transgender, iri jambo nanone rinakoreshwa ku bantu batiyumva nk'abagabo cyangwa se abagore barimo n'abitwa non-binary cyangwa se gender fluid. Cisgender ni umuntu ufite imyitwarire na gender bihuye n'igitsina yavukanye, ni ukuvuga ko nyina ari umugabo wavukanye igitsina gabo akitwara nk'umugabo. Gender expansive, iyi gender isobanurwa nk'ikoreshwa ku bantu baguye imico yabo bwite ijyanye n'ibisobanuro bw'igitsina birimo ibiba byitezwe nk'uko bisobanurwa umumaro wabyo n'andi mahame ajyanye nabyo.
abafatwa nka gender expensive barimo abitwa transgender n'abandi bafite imitekerereze yabo ijyanye na gender yagutse kurushaho yarenze ko societe ibakikije bifata gender fluid. Gender fluid umuntu ugaragaza ko ari gender fluid bafite igitsina gihinduka hagati cyangwa hanze y'ibyo societe iba itekereza ku gitsina. Uyu ashobora kuba yaryamana nabo bahuje igitsina ariko akaba yanaryamana nabo batagihuje. Gender outlaw uyu we ntabwo yemera ubusobanuro bwa societe bw'igitsina gender, no kuvuga nyine gabo cyangwa segore. Masculine of center akenshi abarezi bien abakobwa baryamana na bagenzi babo nibo bakunda kuba bari muri iki cyiciro, ndetse n'abatrans ababa bifata nk'abatari ibinyabibiri ndetse n'abatagira aho babarizwa mu bijyanye n'igitsina genderless. Baba bashaka kugaragaza imyifato mu bijyanye n'igitsina mu myitwarire isa nk'iya kigabo non-binary. Umuntu umeze gutya ntabwo yishyira mu gatebo k'ibinyabibiri. Abantu nk'aba bashobora no kugaragara nk'abatagira igitsina genderless. Omnigender uyu we ni wa wundi umeze nk'uruvu ahageze hose ku buryo yisanisha na buri gitsina bitewe n'ahari. Ndagushimira cyane wowe wabanye nanjye muri iki kiganiro aho twagarutse mu buryo abantu benshi bagiye bihinduza igitsina, tugaruka no mu buryo bukoreshwa kugira ngo abantu bihinduze igitsina. Uwari umukobwa agahinduka umuhungu n'uwari umuhungu agahinduka umukobwa. Nganguko ndagushimira wowe wabanye nanjye aho twagarutse no ku munyarwanda wihinduje igitsina w'uhande. Ndagushimira wowe wabanye nanjye iyi Red Bull JD. Ngindi Emmanuel ahishakiye. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenya ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi waruhari. Niba urimo kureba aya mashusho, ni uko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye, ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi uwo ari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiri ibanga ko ari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ko ari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filime mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Red Blue JD.